Ariko bose bakaba baje muri gahunda kugira ngo bakire ubutumwa bwiza kandi bagirwe n'inama z'ukuntu barushaho kunoza imirimo yabo yabateza imbere, kandi bakunda Imana, basenga Imana, bumvira n'ababyeyi babo, baganduka. Reka twakire uyu musore. Uraho neza? Amakuru yawe? Bakwita nde? Banyita Rukunda Robert. Watangiranye natwe? Okay, mu kiganiro twatangiranye tubwire topic twatangiye tuvuga. Ngewe mu kiganiro twatangiranye nacyo, ngewe ikintu numvishe ni uko hagarutse ku rubyiruko. Ngewe inama nabyira urubyiruko ni uko twakirinda ibiyobyabwenge n'ubusambanyi, tukagarukira umurimo wo gukorera Imana, kuko ibintu biri hano hanze ni byinshi cyane birarikiye urubyiruko. Nicyo gitekerezo cyane nari ifite. Urakoze cyane, mumuhereze amashyi. Atanga igitekerezo cyiza cyane, inama yagira urubyiruko: bave mu biyobyabwenge, bave mu busambanyi, bave mu businzi, sibyo? Bakora imirimo yabasha kubateza iki imbere. Urakoze cyane. Reka rero noneho tugiye kugera noneho ku mwanya w'ibibazo, sibyo? Hano ariko harimo abantu bavuze ngo bamaze umwaka badasenga, abandi ni amezi 6, sibyo? Abifuza kugarukira Imana ni bande? Bazamura ikiganza hejuru. Abifuza kwakira Yesu akababera umwami n'umukiza bazamure hejuru. Tugiye rero kubanza gusenga Imana, sibyo? Mukomereze muzamure, muragenda musubiramo amagambo ndababwira, sibyo? Kugira ngo ibi dukoze ntibibe ari théâtre, ntibibe ari filime, ahubwo mubikore mubikunze, kuko nanjye kera nari meze nkamwe, sibyo? Ariko nakiriye Yesu kandi numva Yesu ari umwami n'umukiza wanjye. Haleluya! Noneho rero muzamure ikiganza hejuru, tuvuge ngo: "Mwami Yesu, turi imbere yawe, tumaze kumva ijambo ryawe ryadukoze ku mitima, dufashe umwanzuro wo kugarukira ukatubera umwami n'umukiza. Mfashe umwanzuro ku giti cyanjye, uhereye nonaha umbera umwami n'umukiza. Ibyaha byanjye byose nakoze ubimbabarire. Amazina yanjye uyandike mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo umunsi uzagaruka uje gutwara abagutunganiye, nuhamagara amazina yabo nanjye nzumve amazina yanjye, ngusanganire mu ijuru. Ibyo mbisabye nizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kirisito, amen." Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane.